hari abambajije ngo ubundi ngo niki gishobora gutuma tubabo turi bo kano kanya, igishobora gutuma uburiwe kano kanya. Tangira ukurikira inzozi zawe, inzozi zawe mu kuzikurikira ntuzite ku muntu uguca intege cyangwa se ngo wite ku magambo y'undi muntu, kubera ko hari igihe umuntu uziringira ari we muntu uzagusubiza hasi. Uyu munsi tubabo turi bo bitewe n'ibyo turi byo. Urugero naguha mu muryango w'iwanyu, wenda urugero niba ufite umuryango munini, mushobora kugira uhagarariye umuryango bitabaye ko ari we mukuru uri mu muryango, ahubwo bibaye ngombwa ko afite amafaranga menshi cyangwa se ubutunzi bwinshi, akubahirwa iyo title yuko afite ibyo yakoze mu buzima bwe, kuko nibyo byatumye azamuka kandi bikagira aho bimuvana, bikagira naho bimugeza. Rero nawe niba ushaka kugira ukugaragara cyangwa se kugira ibyo ukora bikakubahisha muri rubanda, tangira ukurikira inzozi zawe, kandi ikindi ukore utizigamye, kuko iyo ukoze utizigamye nibyo bituma ugera ku ntego zawe ukaba success. Urugero naguha nko mu muryango w'iwacu, kanukanye umuryango, umuntu uhagarariye umuryango mu rugo afite imyaka niba nibeshye ni 35, ariko ntago bivuze ko ariwe mukuru, ahubwo nuko babona ko ariwe ufite iki, ariwe ufite icyubahiro gitandukanye n'icy'abandi. Kubera ko mu muryango dufite n'abafite imyaka 80 n'ingahe, imyaka 70 n'ingahe, ariko ntago ariwe uhagarariye umuryango kano kanya. Uhagarariye umuryango n'ufite icyo yakoze kandi afite icyo yagaragaje. Ntabwo nshatse kuvuga ngo mujye musuzugura abakuru cyangwa se musuzugura abantu baruta, ngo nuko ngo nta kintu bafite cyangwa se ngo nuko ntacyo bagezeho.